Indi phone nshyashya. Ninde waguhaye uburenganzira kujya kumushumba kujya kuvuga ubwawe? Niko harya nimwe mwigize abagore ngo muzamushukira umugore mumushyiraho imyuka mibi. Ariko Biri wajya worohera umugore wawe ukamuha agahenge. Ndavuze ngo ziba. Sheri mva twubwire. Ni ukuri mbabarira, mbabarira. Sheri ndagusabye basi mugabo. Twajyana Pemberoshe. Umucyo. Kagira inkuru. Wa mureza agere gutya barahamamagaye. Wa wundi dukorana pako. Yabwiye ibintu by'ububwa ndavuga si ubu noneho umutipe yacangana ikigo. Ambwire ngo abana ngo sanze umugore ugakinjira mu rugo rwe neza. Ngahise afungura umuryango. Ngasanga umugore ari kumwe n'umugabo hejuru ku buriri bwe ngo yagapfe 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 yagapfe. Abayisha n'abaganga bana ngo ngire inama ngo nkore iki bana. Ebana namurebye ndamuseka. Mbese wamugiriye inama? Namubwiye ngo ari njyewe. Ngasanga umugore wanjye barimo baramurongora. Usibye gufata icyambiya nkahita nkata umutwe uwo mutipe uri kumurongora n'uwo mugore imitwe nkayishyira mu gikarito. Mwizingurukana umudugudu wose mbabwira murebe urugero, murebe akabarore, murebe intangarugero umugore wacu inyuma ikintu kimubaho. Asigaye uzi ko ibyo bintu bivuze ngo asesura umeze. Ariko wabaye ibyo bintu amaze kubikora akajya amageragere, umugore yapfuye, urumva abana basigara. Umva nkubwire, umugabo agiye mageragere, ubwo urumve iyo ari inama yiye. Yewe Biri usibye no kumukata umutwe ni leta muri fundi hafi aho ngaho nubwita ngo bita umutwe nkaho ushanjagura. Ase imageragere se niki? Iyo ntago ari inama, iyo nama ntago ari iya kimuntu, ni iya kinyamaswa. Bako hano hari umugore ugushaka kuri gate. Wiki? Umugore w'icyuki ugushaka hano kuri gate. Umugore w'icyuki ushaka? Umugore w'icyuki wa danje. W'icyuki? Reka. Reka ari yeheza. Nuriya mbona zase. Uriya araje reka muvuganire. We kuko cyangwa umva wa mugabo we. Ugenda ubwira umugore wawe ndabiyamye ku mugabo wanjye. Niba utamuhaza, niba utubahiriza inshingano z'urugo, udahahira umugore wawe cyangwa ngo umwubahirize. Ndabiyamye n'undi munsi uranyumva. Madamu urangije kuvuga nanjye mvuge. Narangije. Ahubwo reka nkubwire. Ugende wiyamire yambwa y'umugabo wawe ku mugore wanjye. Idashoboye kurizira kuri murizo wayo. Yirirwa ibunze umurizo imeze nk'intozi. Uriya mugabo wanjye niwe uri kunyuma y'umugore wawe cyangwa uriya mugore wawe warindagiye niwe uri kunyuma y'umugabo wawe niwe wiri. Karibu. Ça va? Oui, ça va. Bite se? Umunaniro ni wose. Uraje? Ni karibu ngaho cyane ubwire. Uje se n'ibikapu. Umva nkubwire chérie. Umva. Nshaka kugusaba akantu gato. Nta kibazo mbwira. Umva ndagusaba icumbi ry'iminsi 3 gusa. Chérie kuje kunsaba icumbi se umugabo wanjye adahari, urabona atabibona nabi. Uriya mugabo wawe namufatiye iwanjye ubushize. Ndabiyamye. Yahamagawe nande se umugore wawe? Madam, umugore wanjye niba ari wawe wamuhamagaraga. Fata nimero zigenda umwiyame. Ntuze kunesha. Umva nkubwire sinjya mvugana n'imbwa, mvugana na nyiri. Ngo ntabwo ugira ute madam. Ngo ntabwo ugira ute. Ngo ntabwo uvuga. Sinjya mvugana n'imbwa, mvugana na nyiri. Wa mwana naniwe gutura mu mujyi ndabona umujyi ubananiye. Murimo murandavura. Wa mugabo wawe wanjye. Oya ndabiyamye. Umuntu wagira ngo yari umuntu. Tujyane ndaya. Umva. Uzamusaba azabyumva. Azabyumva pe mbabara n'ibyo ni iminsi 3 ubu cya kigabo nakivuyeho mbese mbabarira ntabwo nshaka kuvuga byinshi namuvuyeho uriya mugabo nta nubwo nshaka kumugarukaho Mana yanjye mbabarira. Gusa nyine iminsi 3. Ntabwo byoroshye ariko nese byagenze gute? Ni birebire nzakubwira gusa wowe banza unyemerere ko iryo cumbi rimpaye ibindi ubundi. Sha umaze kwigira nabi ugezaho ujya uzana umugabo mu buriri bw'umugabo wawe. Umva. Iyo aba ari wowe uriya mugabo mugohe byibuza iminsi 2 nkamugukopa nibirenze biriya wabimukorera nta mugabo murimo. Genda tumuka. Sinakubwiye wa mugabo. Sinakubwiye. Abona kweli. Nagenda ikaza kundukira hano akireka nkayimenera. Iyo ureka nkayimenera. Ubonye ibintu kisizwe ubonye ukanura umugore wawe warananiye. Uriya niyo dukura umugati, niyo dukura akazi, none utangiye kukangiza kubera umugore wawe wakwirukanye iriya ndaya wundi. Mbere reka nkubwire, aya Biri, umugabo wuriya niwe uza kuzengereza umugore wanjye kubera umugore wakwirukanye iriya. None se uri mugore wanjye nta kibazo afite, umugabo we niwe uzi wanjye ku mugore wanjye. Reka uriya mugore banyara waya ntago yandose. Kora akazi madore k'ibirunze bitubura icyo turya unguza tuzakura umugati hano, ibintu bitangiye kwangirika hano mu kazi, ariko umenye ko uriya mugore ushaka uzamwirukana. Sawa sawa. Sheri, nubwo ngiye kuguha icumbi ariko ntabwo ngushigikiye pe. Ibyo byo kunshyigikira nushaka ubireke, ntabwo n'ubundi nje ngushyigikire. Gusa ikintu nkusabiye ni kimwe, iminsi 3 ubundi nyuma yaho mfite mbaza ngo mfite iki? Ufite umukunzi ufite ku mafaranga my friend, mbese niba usigaye warantwaye umutima byose byose, ariko afite ku mafaranga. Nyuma y'iyo minsi 3 nanjye nzahita nyine azankodeshereza. Mu minsi mike nanjye uzabumbona. Maureen, nubwo nguhaye karibu, ndaguhaye karibu, ariko ubundi ntabwo bikwiriye vraiment, ntabwo bikwiriye ibintu wakoze, uzisubire. Ah, mbabarira, ntabwo naje kugisha inama, ibyo tubireke. Welcome. Ndize amakuru y'iminsi ni meza, iminsi myinshi pe, kuri nari wambara udukanzu njye nwambara ntabwo wari ubizi kata ukuntu tukubereye. Oya ntabwo nukunda cyane, turakubereye ujye wiyambarira. Wari umeze uteze cyane aho nyine. Mupenzi se ameze ate? Yego wimbwira ibya Mupenzi, mbabarira. Mupenzi yabaye Mupenzi, Mupenzi yarananiye, arahinduka ahinduka, ahubwo noneho ko wagira ngo yarasaze. Niko njye nasuruka buri munsi warukubitira ariko njye nakumena n'umutwe nandisuruka ukamahera urabyidukana ubugari nabwo. Niba ushaka amafi n'amafiriti ugize amafaranga ahagije ubu cyangwa bigende gute, amafaranga tuzajya nyibagaho. Nta soni urabwibwiriza ngo aho nta soni. Ubu se ubona igihe umuba watse igihe kiba kiri bumarire iki? Gusa wowe igihe ubishyira. Nakumena umutwe urandikira ubugari na dodo mu rugo rwanjye ko kimeze gusa. Mbira mu rugo rwanjye ntuzagaruke mu rugo rwanjye. Nta soni. Sha urancitse ubundi mba ngumenye n'uwo mutwe kameze gusa. Jinga gusa. Ubu rero gihamye ndayifite. Uravugisha ukuri? Sinakubwiye ko nza gukorera umuti. Reba. Urabibona? Naho ngaho naho umutungo yawe yahimariye. Ni muri izo ndaya. Mbega gahungu, mbega gahungu. Nuwo gusa se. Reba. Bamubega iwe nicyo. Babikira Mariya. Ubuse uyu naho naho imitungo yawe umuntu cyangwa nigi nigi. Abana wabahinduriye amashuri basigaye biga mu bigo biciriritse. Mfite ninde? Reba. Reba. Akoma kuko nzagira niko. Naho ngaho imitungo y'abana banjye yamushiriyeho, nahigegera y'umuhungu irimo iriruka inyuma y'abagore, iriruka inyuma y'abakiza abakobwa, iki byose. Kora mu mitana wibwira batanazi. Kashi zanjye ndazishaka. Kumana ntuse kwaje yahoranya bimugendekeye bite koko? Magi kuzurebe mu mahano bigenze bite? Oya mbwira. Gihorere. Gihorere umugabo araranzigirije we aramubi. Uretse ngushakira agatebe gatoya kanshaka agatebe. We urashe kubaho icara mbwira. Ese hano nandagahaze? Oya nagahaze rwose icara. Byihorere we ryashyano none rirangije kumana yanjye. Oya mbwira bigenze bite? Arankubise ansebeje mu bantu. Bizi umva urakoze ubu aka gahungu ugiye kukumvisha ku buryo azabona uko nanjye nteye ibyanjye byose yariye azabiruka rwose mureke pe. Nawe ngo uraho ngo ufite umugabo ubundi se urareba abo bana batoya atabagiyemo yakurikira wowe. Urakoze reka ngushake udufaranga twari dusigaye, ariko ubu se azambwira iki koko? Ubu koko umva ye bana yanjye we umva ndaje reka ariko ntazanyira ntabwo azabira mbega agahungu. Hello ngo gwiki ngaho mbwira rero yakwijijije iki? Wirira mbwira Magi. Ibaze umugabo gusigira inote y'1000 agatakoza amafiriti amafi. Ati ko nta kazi mfite nako mama nawe ntabari gutera ibiraka gusa. Hello. Magi narabivuze ndabikubwira hello narabikubwiye ngo nayanjye nakubwira si umugabo ntago ari umugabo umuntu utakubahisha mu nshuti mu bavandimwe umuntu gusebya uwo ni umugabo kweri none ngo arimo arakuriza ariko ukuririza iki se Imana yanjye wowe ntabwo ukizwe ugere ku musaraba ariko ntacyo agutwaye mu by'ukuri uramuha 1000 ukamubaza inyama. Ubwire pastor ndakwiyamye ku mugore wanjye ibi byo kujuza umubwira ngo uramugira inama arakundegera nkandi uri mama uri papa uri igiki wowe. Ariko umugore wawe uramuha 1000 ukamubaza amanyama. Umugore wanjye akwihanganya ugasenga wakijijwe. Haba si byo mu rugo wanjye birakureba ibyo umugore wanjye birakureba wowe ushinzwe iki mu rugo rwanjye iyo byo kugira ngo muri abapasiteri nyizwa ibiki abo pasiteri twabaje kureba. Ariko biri iyo ni imitwe utazansaba imbabazi muteka imitwe ngo muri abapasiteri murya amaturo y'abantu muvuga ngo muri abapasiteri ati siki je pasiteri. Abapasiteri bigiye turabazi umushumba w'itorero ry'umwuka abapasiteri bigiye turabazi nuko mutuzwe n'amaturo yo gushaka gusenya ingo z'abantu. Biri Magi wamuretse urarakuririza iki koko? Magi mbwira wateze aragukubita. Nasi nari kubigira gute umwana w'umwega twagundagurana hahandi twakizwa na leta. Ubwo nzakora iki Mana yanjye? Ko Magi koko mbikubwira mbivuga urara njyewe Magi niyo mpamvu ubona njyewe tunda ahangaha mama nikodeshereza na stress z'umugabo. Nyamara uzansaba imbabazi. Imbabazi ziki? Niba umugore wanjye ngibi naraye mbibonye. Warabibonye heza? Nje nabonye uri kuza unyuruka unsaba imbabazi. Wari ushaka kusenyera wakunze umugore wanjye. Uzazinsaba. Wakunze umugore wanjye wa mugabo. Cyangwa ngiye ngumena umutwe nibyo ushaka kugira ngo njye nakubita nyene uzana ibyo kuzana ibyo ngo pastor. Njyewe icyo nshinzwe ni ukubasengera. Nakushwibura njye urazana umvuga pastor. Yesu Kristo abambwe. Yesu Kristo abambwe. Yesu Kristo abambwe sibi. Wababariye umugore mukabana. Wowe ubundi urashinzwe. Kandi ndabona uzamusaba imbabazi. Njye naraye mbibonye. Njye ngo njye ureba negera nakubomora njye mbere. Ibyo mu rugo rwanjye ngiye kukugira ku musozi. Njye umusozi ujya umusozi. Kandi uzansaba imbabazi biri. Wizese ngo sange n'umugore wanjye kubitera umuhini umutwe ngo janjagure. Ujye gwangura urajya ku musozi ujya gusa. Giye gufata amasengesho y'iminsi yo. Ibyo birakurambye imbere se gufana n'ubukote we wagira ngo ni nuzo pastor y'imitwe gusa mu mwuka wawe. Abazi narabamenye sha. Isi nibyo. Nanjye narabimenye. Ariko jye ura umutwe gusa. Isi nibyo. Kizwa wanjye nagusatura. Kizwa. Uje mu gitondo agomba gutaha nimugoroba. Uje nimugoroba agomba gutaha saa 12 za mu gitondo ubundi ibintu byose bikaba uburyohe nkaba ndi no stress ndeba ariko Magi reba ukuntu nsigaye meze urabona ukuntu usa wowe nta mpamvu nta stress y'abagabo bashaka.